Urugendo rw'inzitane. Ariko aha hantu naho, ahantu ntihoroshye. Ubu ngubu se ndahacukura nti noneho ra? Ubu hagize unsanga aha yavuga ko ndi umucuruzi. Ese iyo nyago y'imbwa yirankwanga imbazi? Yewe muntu, wowe ubundabunda aho ngaho uri mu biki? Karekezi, Karekezi! He, bimeze bite, Manudi we? Ase kuko uba utahize isaha kweri, umuntu w'umugabo baguhereza icupa. Siniyizi, nasuzuguye. Byose icupa byose rwose. N'ubundi birashira, umuntu aranywa aje agashaka serve. Aya nazane. Yes, nazane boss. Rwose. Yemwe kwa Pasika! Ni karibu, ese mama Hirwa, ni mwebwe? Ntucikwe Urugendo rw'Inzitane kuri uwezoradio.com buri wa gatatu ku isi y'i saa 11 ndetse na buri wa gatandatu i saa 1 z'umugoroba. Ariko aha hantu naho, ahantu ntihoroshye. Ubu ngubu se ndahacukura nti noneho ra? Ariko ntacyo nabihugika hariya. Aba bakuru nabo baba bampaye inshingano zikomeye. Ubu hagize unsanga aha yavuga ko ndi umucuraguzi. Ariko Mana yanjye, reka ngire gutya mbihugike ndebe ko, ariko iriya nshege ndifuza ko ariyo yahatambuka mbere yoka meneka umutwe. Yewe, ese iyo nyago y'imbwa yirankwanga imbazi cyane irankanze yokanyagwa? Iyo mbwa yo abaturanyi ko yagomeje kumoka, ariko ubundi biri joro kuko Papa Hirwa wubatse bakiri hehe? Amaze akanya umukara. Reka ndebere hano mu idirishya ndebe, ndikumva wagira ngo irimo iramukira no ku irembo iwanjye. Urasa umuntu urimo ubundabunda hariya ra, tarananyeganyeze, uzi ko ari umuntu? Kandebe kiriya gitenge ko gisa n'icyamabukwe. Umva, niwe rwose, kiriya gitenge nicyo. Reka nze nsohoke ngende njye kureba reba ibyo arimo akora hariya. Ko ataje hano, nkaba mbona asa nk'uwicaye, ari mu biki? Nyamara ibi mva n'ibitabo noneho bidakora ubu. Yewe, yewe muntu, wowe ubundabunda aho ngaho uri mu biki? Ese ubundi urindera ugenda iri joro? Uri igisambo cyangwa uri umurozi? Inshege irambaza iki? Ni wowe ndimo mbaza, ngo ukubitire ibuye nkumene umutwe nibwo uri buvuge. Reka nihute ndebe ko namusiga yokanya. Hagarara, hagarara aho ngaho vuba nonaha. Niko uri. Ese mabu ni wowe? Mawe, erega aratinyuka akanyita nyirabo! Sinkiri nyirako bukwe, ndakwiyamye muko. Ariko Mana yanjye, naragenze Urambaza iki ndabona se ko ubundi muri iri joro ko watera n'abantu mwaka? Ninjye utera abantu umwako? Urabundabunda mu rugo rwanjye, nturuvuyemo, nturujemo, urimo ukora icyara mu marembo. Nkora iki mu rugo rwawe? Urugo ko ari urwanjye se na Karimunda? Ariko muko, ubundi wirengagije ko iyi nzu yose, iyi sambu, ibi byose ari ibya Karimunda? Umva, nitwa muka Karimunda di, mfite uburenganzira bujya hirya hino, nkazenguruka, nashaka nkajya no mu mfuruka. Ndanakwiyamye. Niko, ubundi se wowe urakora iki muri iri joro? Ubu usohotse utaye abana, usohoka ujya he? Maba, kandi ndagukemanga. Ukemanga nde muko? Ubu niburiye inkono y'itabi yanjye, igice kimwe cyaguye ndakibura. None nta kijigo cyanjye wabonye se? Igice muri aya kimwe marembo cyaguye ya- se inkono yawe yaramanyutse? Umva, reka njye kuzana itara njyewe. Itamanyuka se ko nanjye wamanyuye? Nako reka nigendere, sinshaka no kuvugana nawe byinshi, wagira ngo barakunterereje. Umva, reka nzane itara ndebe ibyo wari urimo ukora hariya. Njyewe icyo nzi cyo biragukoraho, kuko sinabyumva ikintu wari urimo ukora. Ndakwiyamye, ntunsurire ibyo wa mugore we, dore ko uri inshege nka nyoko. Mbaye ngiye. Eee, sawa, biraza gusobanura. Oya, genda. Cyangwa mpuruza abaturage. Ndeka ndakwiyanze. Babanze baze barebe. N'abaturanyi, dore ko ari na Mbahamagare. Muri ziriya mbwa ziba Mbahamagare. zikanga abantu. Ariko Mana, naragenze ndabona koko nk'ubu uyu mukecuru yari ahenanze ahangaha, arimo hakora ikiri joro. Uriya mukecuru, uko numva umutima usimbuka, nyamara uriya mukecuru si shyashya. Reka nze nzane itara ryanjye ndebe icyo yari arimo akora ahangaha, kuko ndumva umutima usimbuka rwose. Yewe, uriya Imana, uriya nimbona mukize mba ko nakize byinshi. Ubundi uyu mugabo we udataha ni bwoko ki? Aya masaha saa 4 z'ijoro, umukecuru nawe ugenda saa 4 z'ijoro, ndaza kumenya ibye, ndaza kubimenya pe. Karekezi, Karekezi! He, bimeze bite, Manudi we? Bimeze neza kabisa. None se niko, igera hino. Eze dukubitanye na esa nk'usohotse nashiriwe, ariko nanone nifitiye izindi gahunda. Ase kuko uba utaha izi saha kweri, umuntu w'umugabo cyangwa umugore yagushyiriyemo sha, dore ko no mu nama nabonaga ntazi. Ayo mugore buriya naramubashije. Ariko manu, ubanza nawe utanze Imana. None se ahubwo ntabwo wigeze umbwira? Ntabizi, twahise tuburana, yagiye mu bintu byinshi nawe sinzi. Niko. Buriya umugore rero, umugore ubu azi ko mukunda byataye. Nabanje ndamwegezaho gahoro gahoro, kugira ngo numbura na ka gatipe katuyoboye mu mudugudu nyine kaza kudusura ibintu ntazi ibyo ari byo, nako nkereka ko nta kibazo, bimeze neza. Ariko noneho ninjya kumuhereza bazavuga ngo ni undi muntu wampaye, kuko ntabwo bashobora kubikeka kandi bavuga ngo twari tumeranye neza. Urumva nyine niyo gahunda. Ni ukwahuranye ni rimwe gusa. Erega na mama buriya ntabwo amworoheye. Mukecuru unyura hano nawe agaca mu majyepfo, agaca mu majyaruguru, naca mu butambike, agaca mu Wawe bundi nawe ni butambike. isasu, Oya, ndabizi. sha. Yarambwiye ati ntabwo ririya shyano ryatubona. Ndabizi, ariko ari mukuri utangiye kuzana ibimuga se. N'uburozi. None se wakicaye bakatuzana akandi kamwe? Ariko se ko ushaka Nyamara umugore kungomesha. Umva, icara, icara, icara. Erega hari ukuntu mba ndi gupanga buriya na cyasoso, urumva muri iyi minsi nashaka kujya nyihengeka nkagihondagura, urumva? Aho. Ariko noneho ubwo urumva mba nanga ko kimbona nyine nasinze Ubu nibwo kirimo kukina. Ariko ujya ubona ikibuno afite wowe, buriya biriya bintu buriya kandi nawe banza ariyo mpamvu nywera hano sha. Buriya njyewe iyo mvuye ku kazi gutya nimba ninaniwe, rebaho ntera akajisho karuhuka. Ubundi buriya niko abagabo bamera. Burya twahuye tukanaganira, ariko rero twari tunaburanye wa mugani. Twari tuburanye. Ariko ntabwo nasuzugura icupa. Baguhereza icupa. Siniyizi nasuzuguye Byose icupa byose rwose. N'ubundi birashira, umuntu aranywa aje agashaka. Reka dusubiremo, ariko wari umeze neza no mu rugo? Shara bimeze neza no mu rugo. Reka nyinshi. dusubiremo rwose. Ndetse ko ejo bundi hari ntabwo wabimenye. Oya. Aramfashe da. Oya. Yasanze ndi kumwe ntuzi cya gikorwa ngo niba ari nde? Nyirasafari? Oya. Umwe wundi bagendana. Umwe iri zina rye ko rikunda kunyicara, Pasikaziya. Aho. Ako cya Pasikaziya rero kiracyora ni nka Umugore aba aragufasha. Yadufashe turi kumwe mu cyumba. Niyo mpamvu umaze iminsi ntakubona mwa, ntabwo yari akwishe. Twabigize ibanga. Ay! Ariko ndataha. Sha, umugore wawe ariko rero ni n'umunyamahoro. Ariko sinshaka gutaha. None ubu nturataha? Niyo mpageze nyine aba ari intambara ari yanduza, nuko nyine hanze nyine tubiceceka, ariko ubundi Sha, ihangane mwa, reka tukanywe Reka niyibagize ndebe. Yewe, wiyibagiza ibikobwa bizatwicisha. Seriveri. Serve. Aya nazane. Yes, nazane boss. Urabona rwose. icyaka kitisha umuntu hano ra? Nazane Naje rwose. mbazanire, boss. Naho ubundi manodi wowe sha, nabonaga ko n'ubundi bazagufata mbere yanjye. Ariko buriya ubutaha namenye ubwenge. Ntabwo nzajya kujyana. Oya, wawe se ubwo ariko abagabo munimara yoyoyoyo. Yari yambwiye ko atazagaruka, yari yagiye mu rugo gusura, sinzi icyo shitani yamugaruye. Iwe ujya kubona ubona akuguyeho. Hasha, ni ukwihangana. Naho ubu njyewe rero uriya rugore niyo yamfata ntacyo byaba bibwiye, nzamuzaniraho n'abandi. Ariko muriboshye gutyo buhoro buhoro. Uzahura. Aho nzahuranye nzakuraho kabutindi. Nzakuraho kabutindi. Cheers, shaka ubuzima bwacu. Cheers. Ku buzima bwacu kabisa, ku buzima bwacu, yego sha. Kano kantu gasigaye kanaryoshye. Oya, karakanye wa mugani w'Abarundi. Sinzi ikintu basigaye bashyiramo. Karakanye rwose. Full time, full package for you. Yemwe kwa Pasika abahara mbona nta gacaruka. Sinumva umuntu uvugira hanze ra. Nkomeze kambyuke nkomange kuri ntegereze salo. Ndebe ngo ninde. Aho yaba we, ndumva nanarushye rwose yemwera. Yewe, ni karibu, ese mama Hirwa, ni mwebwe nimwishyire. Ni njyewe nari nakomanze banza unture. Ni karibu. Ah, ndacyagira umugongo se wa muntu do. Yewe. Tereka ahangaha, ni karibu, nimwicare. Niko bimera ku Nimwicare. muntu ukimara kubyara. Umva mana yanjye, nari ndushye rwose. Ni karibu, mwaka gatebe, icara icara yewe. Nicare rero. Hari haciye igihe tutabonana. Nuko nimwonkwe. Yeha, urakoze cyane, kandi koko duherukana ntarabyara. Ih, duherukana utarabyara muri cya indigera gihe nk'iriya. cy'inama. Yego. Ih. Buriya kiriya gihe rero nari naniwe. Yewe, ni uko unyihangana, nanjye natinze kuza kugusura nyine, urumva Oya, nageze mu disi, rugo oya, disi, ntangira kwisuganya, nibwo nari nkibona akanya. Ndabizi sha, ndabizi ko ibyawe ukuntu byari bimeze n'ahantu byari bikugeze. Ahubwo se ubu ngubu bimeze bite? Umva shabu, bimeze neza, umugabo tubanye neza. Bimeze Nta neza. kibazo, ye. Oh, mbega Imana ishimwe, ni ukuri. Ahubwo Mperuka cya gihe ari amacuma ari hasi hejuru, hasi hejuru. Reka, Imana yagize uko ibigenza, ni ukuri pe. Icyubahiro ni icy'Imana, ni ukuri. Umwana asa ameze ati? Akana karaho kameze neza, kamaze do ntajya aryama, ntajya asinzira. Agatotsi rero ubu ngubu karamwibye, mbaye muryamishije. Yego mana, n'umutware araho? N'umutware araho nawe, ariko aba yagiye ubu ngubu, aya masaha ntabwo aba ari mu rugo. Mva nari nyarutse nyine ngo mbasuhuze. Yego. Urumva Sha, urakoze. umugabo Disi. tumeranye neza, ariko nyine nawe nabona akanya tuzongera tugaruke tubasure n'umutware Koko wawe bana. ahari tuganire. Mwageze kuri urwo rwego rwo kugira ngo mujye gusura muri kumwe. Aha, umva Ako bimeze Imana ni neza. nziza. Imana yakoze ibikomeye Sha, nari rwose. nkuzaniye kano gatoki rero ngo ndebe n'umwana, ndebe uko umeze. Sha, cyagiye warankoreye, waramvuganiye, ariko Oya, ariko nyine biriya ni ibya buri mubyeyi wese, yishyira mu mwanya w'undi, akishyira mu mwanya we, akareba ukuntu ameze nyine. Ni ngombwa kuvugira undi Sha, mubyeyi. warakoze cyane rero, reka nyaruke nyine Koko Mana nanjye yanjye, ngende ubuse njye uragiye. kureba umwana, ntubona ko namusize? Ubu uragiye, turaganira, ariko ntacyo, uzagaruka. Mva nzagaruka, namusigiye Hirwa kubera ko hari muri weekend atize. Yego. Reka nsimbuke nasanga yamuriranye, ni ukuri. Yewe mama Hirwa, urakoze cyane, urakoze cyane. Jyewe urumva rero sindatora agatege, ubwo ntabwo nguherekeje. Mva nta kibazo, reba n'ubundi tutagenda tukajya muri menshi, mwana akaza kurira. Ngaho sawa. Yewe, urakoze Murabeho. cyane, urakoze cyane, ni ukuri, ugereyo amahoro. Yego, ubasuhurize. Yego. Ntibaza. Yego, nawe basuhuze. Yego, ngaho Sawa. murabeho. Sawa, wakoze cyane, sawa. Ese amaherezo azaba ayahe? Ntuzacikwe n'agace k'ubutaha.